bidasubirwaho Donald Trump niwe perezida wa 47 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma y'irahira ryo kuwa 20 Mutarama 2024. Uyu munsi urashushanya intangiriro y'ikuzo rya Amerika. Ni ubivuga imyaka 8 irashize uvuye igihe uyu mugabo yatorwaga bwa mbere muri 2016. Aka kanya ni igihe cyo guhindura impumeko atari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika gusa ahubwo no ku isi yose. Bamwe bamubona nk'umucunguzi mu gihe abandi bamubona nk'asubiza ibintu rudubi. Intero ye yagumye ari yayindi, kongera kugira Amerika igihangaje. Ibi nk'umutware wanyazwe ubutware akabona inzira yo kubwisubiza, agarutse yishamitse imbaraga. Birasa naho atagira Amerika igihangaje we atabanje kwigira igihangaje mbere na mbere. Imbaraga mvuga zimukikije nabajeje tafaranga yahurije mu gisa n'ihuriro ry'imbaraga zigomba kumufasha kongera ubuhangaje n'igitinyiro uhereye ku mukire wa mbere ku isi kuri ubu ngubu Elon Musk, nyiri Tesla, SpaceX na X yahoze yitwa Twitter, ndetse n'ibindi bihanyazwa byo mu kibaya cya Silicon Valley birimo Jeff Bezos nyiri Amazon, Mark Zuckerberg wa Meta ifite Instagram na Facebook, Sam Altman patro wa OpenAI, nyiri ChatGPT, Satya Nadella patro wa Microsoft, n'abandi benshi bahuriye mu ihuriro ry'abanyamirundo y'ibifaranga batunze. Uretse n'ibifaranga, ibikorwa by'aba bagabo nibyo byatanze isura y'imibereho isi ifite aka kanya, kandi baracyanafite ubushobozi bwo kugena no kugenzura imibereho y'amamiliyaridi y'abatuye isi. Aba babishoboye bategereye cyane ubutegetsi, ugahita wibaza noneho uburyo baryoherwa no kutegera gusa ubutegetsi ahubwo bakaba baburimo indani babwibereyemo. Ntiwumva icyo bisobanuye se? Donald Trump abafite isi mu biganza, ariko nabo amafaranga birasa naho atabahagije. Gukomerwa amashyi nk'abategetsi nabyo barabinyotewe cyane. Ibi bisobanuye iki? Mbere yo kumva igisubizo, abareba kure basanga ubu bumwe bw'agatsiko k'abajejetambabi gashobora gusinda ubutegetsi, ubundi imbaraga zabo ntizigire umupaka ku buzima bw'abatuye isi, cyane ko basanzwe babufiteho uruhare. Umwanditsi n'umunyamakuru Martin Delvaux ku ya 12 Mutarama 2025 yanditse inyandiko mu kinyamakuru Libération, ayiha umutwe ugira uti Préparons-nous, la oligarchie, ces boys milliardaires arrivent au pouvoir. Bivuze ngo twoge magazi, agakungu k'abanyamamiliyaridi kageze ku butegetsi. Ubundi ijambo oligarchie ryumvikanisha ko aka gakungu k'abagabo babanje kurema igisa n'ubuvandimwe buturuka ku ntumbero basanzwe bahuje kuva kera zo kurema ikoranabuhanga rigena imibereho y'abatuye isi, kagomba gufatanya kugeza igihe imbaraga zabo zigera aho nta mupaka. Aho ngaho rero ni muri White House, mu nzu yera yo muri Washington, kandi ubinjizayo yarangije akazi ke ku ya 20 Mutarama 2025. Ni Donald Trump. Uyishamitseho aba bros nk'ingabo zo kumufasha kurwanya akandi gatsiko k'ibisaza nabyo biryamiye imbabi zitari nkeya bitegekera Amerika munsi y'ibigaragara. Nibo yita Etat profond cyangwa se Deep State. Arabizi ko aba nabo bafite imbaraga, ndetse nibo ashinja kwihisha inyuma yo gutsindwa kwe muri 2020, kuko avuga ko bakoze ibishoboka byose ngo bamubuze kongera gutorwa, bamugerekaho ibyaha umurundo. Rero azi neza ko kugaruka muri White House bidakomeye nko kugumayo wugarijwe n'ibitero by'iyo leta yiti y'umwijima. Mu ijambo yagejeje ku banyamerika ku ya 16 Mutarama 2024, Perezida ucyuye igihe Joe Biden yavuze ko Amerika igushije ishyano. Nawe mu mbonize abona ko itsinda ry'abanyembaraga barundarunze amafaranga, bavuga rikijyana, ndetse bakaba basanzwe bahuje imbaraga, ryigabije ubutegetsi bwa Amerika, kandi ngo ibi bikaba bigiye kuba ibyago kuri demokrasi, uburenganzira bw'ibanze ndetse n'ubwisanzure fatizo bw'abaturage. Abasesenguzi mu bya politike cyane cyane abo mu Burayi ntibajya kure y'ibyo Biden yavuze,
basanga iki ari ikibazo kuko ubwisanzure n'ubuzima bwite bw'abatuye isi busa n'uburi mu biganza by'aba banyembaraga babubona bitabavunnye kubera imbuga zabo nkoranyambaga isi isanzwe ikoresha. Niba babufiteho uburenganzira ndakumirwa, byaba bisobanuye ko isi yose yaba iri mu bibazo byo kwisanga yafashwe bugwate na White House. Ya nyandiko nababwiye yanyuze muri Liberation yagiraga iti igihe ni iki ngo oligarchie, igihe cy'abavandimwe bros bakize cyane biyumvamo ubuzungu bakanabyiyemerana, abanyembaraga bavuye muri Silicon Valley, cya kibaya cy'ibigo by'ikoranabuhanga, ngo baze kwicarana na Elon Musk, umukire wa mbere ku isi, bose iburyo bwa Donald Trump. Ngo kuko abamafia ba PayPal ndetse n'abategetsi b'ibigo nka SpaceX, XAI, Airbnb, Meta n'ibindi byinshi bisanze ku ntebe ikikije ameza arombereje y'imbaraga zitegeka Amerika. Uyu munyakanada Martin Delvaux wo muri Quebec akomeza avuga ko abavoka bakomeye, abashabitsi, abashoramari, abanyamabanki ndetse n'ibyamamare ku mateleviziyo ubongereye ku banyamamiliyoni n'abanyamamiliyaridi bahuriye muri iri tsinda bazanwe no gufasha Trump kwishyira imbere no gutsindagira imyumvire y'ubwibone nk'umuntu wirwanyeho akikungahaza, kandi ibyo bakumva ko ari byo ntwaro izabafasha guhangana na Deep State, ya leta itavugwaho rumwe ikoresha abategetsi ba Amerika ariko ikaba yarananiranwe na Donald Trump kubera amamiliyaridi ye atuma yumva ntacyo bamurusha ngo bamutegeke. Iyi oligarchie yatangiye kugaragazwa n'amahitamo ya Trump mu kurema guverinoma nshya itandukanye niyo yari afite muri manda ya mbere. Byavuzweho cyane ko yatoranyije inshuti ze, abamweretse ko bamushyigikiye ndetse n'ibikomerezwa byamuhaye imbaraga mu by'amafaranga kandi akaba akinayakeneye. Ikinyamakuru Le Figaro kigaragaza ko uretse abamiliyoneri benshi Trump yashyize mu buyobozi bwe, mu bantu bahawe imyanya mu butegetsi bushya bwa Donald Trump harimo abatunze za miliyaridi bagera kuri 12, uhereye kuri Elon Musk witwara nka visi perezida nubwo yahawe kuyobora minisiteri nshya ishinzwe imikoreshereze y'imari ya leta no kugabanya amafaranga asohoka mu bidafitiye igihugu akamaro. Abajora bo ntibita gusa ku mafaranga y'abagize ubutegetsi bushya bwa Donald Trump, ahubwo ngo batewe impungenge n'imyitwarire isanzwe ivugwa kuri ibi bikomerezwa, harimo abafite urwango rw'abanyamahanga ibyitwa xenophobie, abafite irondaruhu, abizera complot cyangwa se inkuru z'ibihishwa rubanda, ndetse benshi muri bo ngo ntibemera ibyuko ibiza ku isi n'imihindagurikire y'ibihe, ibyo twita climate change mu cyongereza, ngo biterwa n'ingaruka z'ibikorwa bya muntu. Ni imyumvire isa nihabanye burundu n'imyumvire ubutegetsi bwo ku isi bwumvishije abantu ko ariyo ikwiriye mu myaka myinshi ishize. Kugira ngo usobanukirwe n'iyi guverinoma nshya ya Donald Trump, reka duhere kuri Elon Musk, patron wa SpaceX, akanagira X yahoze yitwa Twitter, Tesla, Neuralink, Starlink n'ibindi bigo byinshi. Uyu Forbes magazine ndetse na Bloomberg bimubarira umutungo wa miliyaridi 434 z'amadolari, akaba umuntu wa mbere ukize ku isi. Nyuma yo gufasha bitarabaho Donald Trump mu kwiyamamaza kwe, Donald Trump yamuhaye minisiteri nshya nko kumugororera ishinzwe kongera umusaruro w'ibikorwa bya guverinoma no kugabanya amafaranga apfa ubusa. Le Figaro nanone ivuga ko yahize ko umwaka umwe agomba kuba agabanyijemo agera kuri miliyaridi 1,000 zipfa ubusa mu ngengo y'imari. Ntizipfa ubusa ahubwo zishorwa mu hadafitiye abene igihugu akamaro. Nyamara birasa naho inshingano nk'izo ngizo zitabuza Elon Musk kuba uwo ari we. Uyu na mbere y'uko yinjira muri guverinoma nyirizina yatangiye gukoresha urubuga rwe rwa X rwahoze rwitwa Twitter yivanga byeruye muri politike z'abanyaburayi, ibintu bamushinja ko ari ukubangamira demokrasi y'i Burayi. Uyu yashishikarije abongereza kweguza Keir Starmer, minisitiri w'intebe wo mu Bwongereza, ngo bamukure kuri uwo mwanya, ndetse yanahamagariye Abadage gutora ishyaka rya AfD mu matora y'inteko ishinga amategeko ateganyijwe muri Gashyantare 2025.
Abanyaburayi bamufata rero nk'impirimbanyi ishyigikiye abahezanguni b'iburyo abitwa extreme droite mu isi yose. Elon Musk akigura urubuga rwa Twitter ku kayabo ka miliyaridi 43 z'amadolari, yahise ategeka abenjenyeri be guhindura ibyitwa algoritme cyangwa se imitegekere y'imigendekere y'ibikorerwaho byose, maze nabo babigenza uko ashaka, kuko yari yabasabye ngo tweets ze bega ibyo avuga. N'abandi bantu yaberetse byanga bikunda barimo na Donald Trump, tweet zabo zigomba kugera ku bantu benshi babishaka batabishaka, dore ko X ikoreshwa n'urufunganzoka ku isi. Muri bo abarenga miliyoni 200 bakaba bakurikira Elon Musk, uwa mbere ufite abantu benshi bamukurikira kuri uru rubuga rwe bwite rwa X. Byumvikane neza ko uretse n'amafaranga, urubuga rwonyine rwa X rwafasha Musk guha Trump urubuga rw'ibitekerezo no kwigarurira imitima y'abatari bakeya ku isi, ukuyeho ko abishatse yanamuhengererezayo maze akareba muri base de données akamuha amakuru y'ibanga ku bantu barukoresha. Uwitwa Chris Wright yagizwe minisitiri mushya w'ingufu, we abarirwa ubutunzi bwa miliyoni 172 z'amadolari. Ntiwamugereranya na Musk, ariko mu bakire nyine wamubara. Uyu ni umuherwe w'umwenjenyeri, akagira ikigo cyitwa Liberty Energy, ni icya kabiri muri Amerika mu gucukura gaz naturelle cyangwa se methane. Uyu nawe mu myumvire ye ntakozwa ibyo guhumanya ikirere n'ingaruka zabyo, avuga ko ari bihuha nk'uko na Trump abifata nk'ikinamico. Uyu mugabo muri 2023 yanditse kuri LinkedIn ye ko ibivugwa ku isi ko ngo isi nyine iri mu bihe bikomeye by'ihindagurika riterwa n'ishyuha ry'ikirere atari byo, ndetse ko nta hinduranya ry'ingufu rikenewe cyane, ibyo bita transition énergétique. Ababembera ko na mbere y'uko abantu baba ku isi n'ubundi isi yagiraga ibihe by'ubukonje bukabije n'ubushyuhe bukabije, kandi ko ibyo nta ruhare rukomeye umuntu yabigiramo n'aka kanya uko byamera kose. Nyuma ya Chris Wright haza uwitwa Liz Ardine. Uyu we yagizwe umuyobozi wa EPA cyangwa se Environmental Protection Agency. Nyamara ibitekerezo bye nawe bihabanye n'intumbero z'iki kigo, ariko niwe Trump akeneye muri uwo mwanya kandi ntiyamwibeshyeho. Uyu bundi wakabaye afite inshingano zo gushyiraho ingamba zirinda ihumana ry'ikirere, wahubwo yashyizweho na Trump bahuje imyumvire kugira ngo n'ingamba zari zisanzweho ahubwo zibangamiye ubucuruzi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika azikureho kugira ngo ashoboze Amerika kuzahura ubukungu. Uyu Lee yasezeranyije abanyamerika ko azasubiza Amerika ku gasongero k'ibihugu bicuruza ingufu ku isi, guteza imbere inganda zikora imodoka zikazaha akazi abanyamerika benshi. Icyakora abasezeranya ko azakora ibishoboka ngo ibyo ngibyo bishoboke, abijyanishije no kugira amazi asukuye, amazi meza n'umwuka mwiza wo guhumeka. Ubundi guteza imbere inganda no kwangiza ikirere bisa naho bihora bihekeranye, ariko ibyo ntacyo bibwiye aba bategetsi bashyizweho na Donald Trump. Muri Minisiteri y'Ibiturika Pentagon, Trump yarihanukiriye ahashyira uwitwa Pete Hegseth. Uyu yahoze ari majoro mu gisirikari cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko aza kwamamara nk'umunyamakuru kuri televiziyo ya Fox News. Niwe uzaba ayoboye igisirikari cya mbere gikomeye ku isi, nyamara yaribereye umunyamakuru ukomeye ariko ntiyagera mu maranka y'ubuyobozi bukomeye mu bya gisirikari. Uyu mugabo ni umwe mu batsimbaraye banga ko abasirikari b'abagore bajya kurwana ku rugamba, ndetse uyu nguyu ashinjwa kuba yaravuzweho guhohotera abagore mu bihe bitandukanye, ihohoterwa rishingiye ku gitsina, ariko kandi ngo anikundira agaheha kanyarira iryinyo rye, umuvinyu ukamuryohera kandi agasoma akarenza agahagije. Uyu niwe watangaje ko azakora amavugurura muri Minisiteri y'Ingabo, ahereye mu kwirukana ibijenerali bishaje. Bamwe avuga ko ngo barangije kwanduzwa n'ubutegetsi bubi, ariko kandi atsimbaraye ku ihame ryo kwangira abantu bihinduje igitsina, nk'uwari umukobwa akigira umuhungu cyangwa se wari umuhungu akigira umugore. Kuba bakwinjira mu ngabo z'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo ni ikizira. Induru zaravuze, bamwe basaba ko Trump yakwisubiraho ku mahitamo yatumye agira uyu Pete Hegseth minisitiri w'ingabo, ariko umugwizatunga Trump avuga ko amahitamo ye atazigera yahindura. Undi ni uwitwa Robert Kennedy Jr.
umwishywa wa perezida John Fitzgerald Kennedy, we Trump yamugize minisitiri w'ubuzima. Robert ariko ari mu bambere bahakanye ubwizerwe bw'inkingo za COVID-19, ibintu ashinjwa ko bishingiye ku kwizera teori za complot, kuko ngo atabihereye ku bumenyi bw'ikiganga cyangwa se mu bya siyanse, kuko ngo nta bunararibonye afite mu bya siyanse. Atitaye ku bamuca intege, Robert Kennedy yatangaje ko ingamba ze zizibanda ku gusukura umwuga w'ubuvuzi, ahereye ku kwirukana ibikomerezwa n'ibihanyazwa mu nzego z'ubuzima ngo byarangije kurohama mu nyanja ya ruswa ituma bifata imyanzuro igamije inyungu za deep states, yaba mu rwego rw'ubuvuzi n'urw'ibiribwa. Bimwe mu bitekerezo bye byafashwe nka teori du complot nuko ngo COVID yaremwe nk'intwaro yo kwangiza abirabura n'abo mu bwoko bw'abakokazien, abera bakomoka mu Burayi. Ariko ngo abayahudi n'abaskenaze ni ubwoko bw'abayahudi nanone bakomoka mu Burayi, ndetse n'abashinwa bo ngo bahawe ubwirinzi bwa nyabwo butandukanye n'inkingo atemera zahabwaga ibyo byiciro byibasiriwe birimo abirabura n'abakokazien. Nk'umugabo rero wari usumbirijwe n'imanza, noneho Donald Trump nanone yagororeye uwitwa Todd Blanche wamwunganiraga mu mategeko nk'umwavoka mu birego bitatu byose byibasiriye Trump, maze amugira umushinjacyaha mukuru wungirije wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Reka mpinire kuri uyu nguyu wundi witwa Jared Isaacman, wahawe umwanya mu butegetsi bwa NASA, ikigo cy'igihugu gishinzwe isanzure. Aha naho benshi batunze agatoki Donald Trump kuko Isaacman asanzwe ayobora ikigo gikorana bya hafi na SpaceX ya Elon Musk, bivuze ko byanga bikunda bishoboka ko inyungu zizagongana, nibyo bita conflit d'intérêt. Uyu Jared nubwo agiye mu butegetsi bwa NASA, ariko wubwe yivugiye ko aho bigeze ikigo cya NASA cy'igihugu kitagishoboye guhangana mu muvuduko wo kuvumbura ibishya mu isanzure, ahubwo ko abikorera ari bo bagaragaza imbaraga zihagije zo kogoga ikirere cya kure no kugeza isi ku byo itari yakigejejeho mu isanzure. Ariko se ko Donald Trump yavuze mu ijambo ryakurikiye irahira rye ko uburezi muri Amerika bwabaye agatereranzamba, waba uzi minisitiri yahaye inshingano zo kubuzahura? Ni uwitwa Linda McMahon. Uyu yahoze ari umuyobozi w'ishyirahamwe ry'imikino ya catch, iteramakofe n'ibyitwa MMA, ribarizwamo imvange y'imirwano, ubundi ni iteramakofi, imigeri n'ingumi ndetse n'igifato. Ni iki uyu mukecuru wayoboye iby'imirwano azakora muri Mineduc yo muri Amerika? Impamvu yo kubereka ayo mazina y'abategetsi Trump yashyize muri guverinoma ye ni ukugira ngo ngaruke kubashinja Donald Trump ukuronda gukomeye no gushyira inshuti ze magara mu myanya agendeye gusa ku kimenyane no kubamuyobotse ntibamutenguhe, bityo nawe akaba ari kubitura. Hari n'abajora Donald Trump kuri aya mahitamo yose, ariko nanone bakazirikana ko azi neza ibyo ari gukora, kuko iyi manda ya kabiri ayigarutsemo yifitiye icyizere bitandukanye n'uko yari ameze muri White House muri manda ye ya mbere, asa naho ategetswe kwerekwa n'abafite inararibonye mu mitegekere y'igihugu uko azayobora igihugu. Ni nayo mpamvu uyu munsi benshi batewe ubwoba n'imbaraga Donald Trump yaba afite, none afite ibitekerezo bye bwite, afite aho ashaka kuganisha igihugu, ndetse nta n'umuntu umuvugiramo. Bamwe mu bambari ba Trump yemwe banavuze yuko iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika byari bigeze igihe ko gikenera umutegetsi w'umunyagitugu. Trump akavuga ati, sinzihanganira umuntu uzitambika umugambi wacu wo guteza imbere iki gihugu, kongera kukigira igihangaje. Ese koko Trump azaba umudictateur? Ni byinshi tuzagarukaho nanone. Korea Automobile High Technology Limited. Izi ni inzobere mu bukanishi bw'imodoka zikorerwa muri Korea nka Kia na Hyundai. Zifashisha ikoranabuhanga rigezweho zigasuzuma ikinyabiziga abakanishi bakagikoraho rikaka. Niba kandi uri no ku rugendo imodoka yawe ikagira ikibazo, hamagara aba bahanga bakudepane aho kuyiha rupigapiga ngo bayangize kurushaho. Aha hari na piyesi zose z'imodoka zakorewe muri Korea, bakagira n'amavuta meza cyane yo mu bwoko bwa Kicks, yaba ya motera, ya buwate na ya feri, atuma ubuzima bw'ikinyabiziga cyawe buramba. Batera
rusange imodoka igasubirana agaciro bayoze igataha ari mutongoro. namwe mutunze imodoka z'ubundi bwoko cyane cyane ubu bugezweho, ibanga ni uguhora ugisha inama muri Korea Automobile High Technology bakagukorera maintenance, imodoka igahora ari mu ryerye. Ni Gikondo hateganye neza na paruwasi gatolika ya Gikondo.